ibihe byiza kuri mwebwe bakunzi ba Sura TV wa nizera ko ibintu birimo biragenda pola. Yes, amakuru atari w'ivumbi ndetse amakuru ari gutangazwa nuko Pirate nyuma y'ibyo yakoreye Musanze ubu yarangije kwisanga mu maboko atari aye. Uti ese byagenze bite? Yes, ni nyuma rero yuko Pirate agaragaye mu karere ka Musanze aho yagiye agafata umwana benshi bari kuvuga ko ari umwana utari wujuje imyaka y'ubukuru, akamusiga amarangi yatayiga cyangwa se amarangi y'ingwe, yarangiza akamushiramo umurunga akagenda akurura mu muhanda, ibintu benshi bari kuvuga ko yarimo yangiza uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Pirate rero yaje gufatwa ubwo yatahaga, ubu ngubu akaba ari mu maboko atari aye. N'amakuru ari kugenda ahwiwiswa ariko ujya ngo nta nduru ivugira ubusa ku musozi. Yes, rero nyuma yaho rero turuze kureba duti ese ninde waba waragambaniye Pirate kugira ngo yisange mu nzu y'imbohe, cyane ko ibi yabikoraga nka entertainment, cyane ko ibi yabikoraga nko kuba ari umufana wa Bruce Melody. Ndaje mu kanya, reka tubanze twumve neza amateka ya Pirate, ndaza mu kanya tureba umuntu waba ubyishe inyuma. ngira ngo murabibona ko n'ingagi zisigaye zizana amadovize. Mune ntangire nihanganisha abakunzi ba Pirate, akaba minisitiri w'amagendu ndetse akaba umukozi wa minisiteri ishinzwe gucugusa inkono ndetse no kurengera igifu isanzwe izwi nka minikwi. Perezida w'abaturage bose ba Nyamirambo, nta gushidikanya benshi muramukunda. Niba utamukunda kandi ndabizi neza uramwemera, nibyo byose utabikozwa, reka mere ko ntangire nkucira umugano ugira uti nta uneza rubanda. Uyu niwe muntu wenyine ushobora kubura mu bitaramo bya Jenny's Comedy, maze benshi muri twebwe tugatangira kuzinga utwacu dusezerera kwerekeza mu bitaramo bya Jenny's Comedy. Niwe musore wa mbere ufite impano yo gusetsa abantu, by'umwihariko bijyaniranye n'amakuru ya Pirate ndetse n'utundi dushya dutandukanye yagiye azana mu rwenya nyarwanda. Ariko se uyu musore bivugwa ko yakuze akagimbuka iwabo baramuguriye amasuka abiri y'imijojo yo kujyana mu murima, ni gute yakwebye isuka akisanga mu mujyi wa Kigali ahasetsa abaminisitiri, abakomeye ndetse n'abandi twese tugakwenkwenuka mu birori bya Jenny's Comedy? Ubundi se urugendo n'amateka bya Pirate minisitiri w'amagendu ni ibihe? Birumvikana uyu musore yavuye kure, kuva mu kiyede ndetse n'ubuhinzi, byose ukeneye ko wabisobanurirwa muri iki kiganiro. Nta gushidikanya ibi byose ugiye kuba wabimenya mu minota mike ugiye kwicara imbere ya screen yawe, nawe undi ugiye kubikugezaho uretse umugaragu w'ibyegeranyo mugezwaho nka Birambo na Jacques. Iyo ni Sura TV 1, nyaboneka gukanda subscribe sibyo tuguhatira, nawe icyo gukora urakizi. Muhaye ikaze. Dutangiye ducya. Amazina ye nyakuri ni Elizendi mu rukundo. Yavutse tariki ya 14 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2002. Yavukiye mu mujyi wa Kigali, ariko kubw'impamvu z'ubuzima iwabo baje kwimukira mu karere ka Musanze, umurenge wa Muko. Aha ni naho yakomereje amashuri yabanza, maze mu gutangira segonderi atangira kuri GS Muko. Icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye yakize kuri GS Cyabagarura. Ariko uyu mwana ubwo yigaga segonderi ngo yatangiye kwiyumvamo impano ikomeye cyane bijyananye n'umunwa yari afite. Ibi byamuteye courage byo gufata urugendo maze yerekeza kuri Energy Radio isanzwe ibarizwa mu karere ka Musanze, maze ababwira ko yifuza gukora nabo umwuga w'itangazamakuru. Bitegereje umwana uburyo yari asa, baramubwira bati peti genda ubanze urangiza amashuri. Pirate yese asubirayo y'imyiza imoso, ariko Pirate bitewe n'impano yari yifitemo gusetsa abantu ndetse n'amagambo menshi yagiraga, byagendaga bituma abo umwami wigarura ibirori byose byaberaga mu kigo cya Cyabagarura aho yigaga segonderi, aho yateguraga byinshi bijyananye n'urwenya, maze atangira kwigarura amarangamutima y'abanyeshuri bose. Uyu Pirate ngo yagiye abitangira mu guhimba utuzina abarimu ndetse no gusetsa asebya abarimu. Ibi byagendaga bituma abanyeshuri barushaho kumuzamurira igikundiro. Yagiye ahimba abarimu amazina agiye atandukanye,
harimo nka bicanga benshi, irakaba ari izina yise mwarimu wamwigishaga imibare, ndetse n'andi mazina atandukanye harimo binyengereri ndetse na buguru minisitiri, hakaba hari n'uwo yise birijana. Ibi byose byatumaga abanyeshuri bose hafi ikigo cyose biyumvamo uyu pirate bitewe n'ugwenya yabagezagaho, ndetse n'andi makuru ya pirate yagendaga bagezaho muri iki kigo cyabagarura. Nyuma ya segonderi, pirate yaje gutegereza nk'abandi banyeshuri bose buruse, ariko amahirwe ntiyigeze amugeraho bitewe n'amanota yari yarazanye muri segonderi. Ibi byatumye mama we akugira mu isoko maze agura amasuka 2 y'imijojo, bityo yahereza pirate ngo baze bazindukana mu gitondo cya rubika, ubundi baje kubarura imirima ya rubanda. Pirate yakomerejeho umwuga w'ubuhinzi ndetse atangira no kuza akora ibiyede bitandukanye, ariko nyuma gato yaje kuba umukirina mu kigo cya gisirikare cya Nyakinama. Ubwo yari umukirina ngo yumvaga kuri radio Rwanda maze akumva ba Rugajurigani basesengura ndetse banavuga ibyo baboneye muri Jenny's Comedy, ariko nawe yakurikira Jenny's Comedy akumva iyo mpano yo gusetsa yayiyumvamo ndetse n'ibintu yashobora cyane. Ibi byatumye ahitamo gushaka umunyamakuru wa radio Rwanda wakoraga kuri Elise Musanzu wari usanzwe yitwa Pedro, amusaba ko yamuhereza nimero za Rigani ngo amwibarize nimero za Farimerisi ngo byibuza azamwinjize muri Jenny's Comedy. Uyu munyamakuru ntiyabyemeye, yaramuhakaniye, ariko ngo pirate yacunze uyu munyamakuru aho yakundaga gukinira umupira, maze ubwo yaherezaga umwana telefone ari kurebamo filime, pirate yahise ashikanuza uyu mwana telefone maze ashakishamo nimero za Rugajurigani. Uko nako yamuhamagaye. Pirate yaragize ati, ubwo nahamagaraga Rugajurigani yanyakiye neza, maze musaba nimero za Farimerisi bityo ko nari mfite impano nshaka kumugaragariza. Rugajurigani yarambwiye ati, ufite aho se wandika mwana wanjye? Pirate yabuze aho yandika kubera ko yari afite agatelefoni ka matushe. Ubwo nibwo Rugajurigani yahise akupa, ariko mu kanya gato arongera amuhamagara amubaza niba yabonye aho kwandika. Pirate yahise amubwira ko yahabonye maze amuhereza nimero za Farimerisi. Pirate yahise ahamagara Farimerisi maze bumvikana ko pirate azajya mu mujyi wa Kigali kubw'impano yari yabwiye Merisi ko yavukanye. Merisi yahise amubwira kwisanga i Kigali maze amubwira ko nagera Nyabugogo azamuhamagara. Pirate ngo yahise afata agatike k'intica n'ikize cyane ko ngo atari afite itike imugarura, maze yerekeza mu rwa mukuru wa Kigali agiye gushakisha amaramuko mu buryo atari yiteze. Akigera Nyabugogo yahamagaye nimero za Merisi ziba kompozi. Ibintu pirate yatangiye kubura hakwigwa, yibaza uburyo ari buze gusubira mu karere ka Musanze kandi nta tike afite. Gwashigiye gitoya yaje kongera guhamagara Farimerisi maze kubw'amahirwe aramufata. Pirate ngo yisanze kwa Farimerisi maze yisanga mu marushanwa yaremwe abana barenga 80 bose biteguye guhatanira kureba uri buze kwinjira muri Jenny's Comedy. Ngo bari bashaka abantu 6 mu bantu 80 bose bari bitabiriye kwa Farimerisi bagamije gushakisha uri buze kwegukana kwinjira muri Jenny's Comedy. Pirate nk'umwe wari wiyiziho urwenya, icyo yatsindishije abandi ngo nuko yarimye indirimbo ya Awezi mu gifefeko, maze bituma Farimerisi amubonamo impano idasanzwe. Uko ni nako Pirate yahise yinjira kuri stage muri Jenny's Comedy maze atangira kubandanya, atangira gusetsa, atangira kwigarura igikundiro cy'abenshi mu mujyi wa Kigali. Ibintu byagiye bikomeza gukura birakomeza. Pirate nka minisitiri w'amagendu aramamara cyane bishingiye kuri content ye yo kuvuga ibintu muri Pirate, haba amakuru ya Pirate, ubukwe bwa Pirate ndetse n'ibindi bitandukanye. None kuri uyu munsi Pirate yisanze mu nzu y'imbohe, ariko se ninde waba wagambaniye Pirate? Rero kwigwa bavuga ko hari uwaba wagambaniye Pirate, kuko ibi yakoze na amategeko ahanwa na leta y'u Rwanda, cyane ko kuba wafata umuntu ukamuzirikamwe umurunga bifatwa nko kumusebya ndetse no kwangiza uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Ariko abakorera byitezwe ko ngo bashobora kumufunguza, nubwo mu Rwanda yaba amafaranga, ubwamamare ndetse n'ibindi bidashobora gukura umuntu muri gereza igihe haketsweho icyaha. Ariko se ibya Pirate biri buze guherera he? Twese reka tumusengere tuzongere guhura nawe mu rwenya ngaruka kwezi muri Jenny's Comedy. Ni nuko dushoje ikiganiro cy'uyu munsi. Nje na Rambo na Jacques mugira impagarike n'ubugingo, amahoro n'amafaranga bijejete kuri mwese. Ciao ciao.